bamwishurwa nabi bamwishura urupfu rwa nabi hamwe jyewe ubwanjye nanjye yongira ubushobozi nkuko ngongira ubushobozi nanjye umwe muri bo nanjye nari kumuhwanya akajya afata umuntu akamukubita nk'uwica itungo amuhora iki karengane we wajyanga amaraso yiwe kwica ni nko kubipa kwica we ni nk'ibintu byo we ntago wamubwira kwica byo ni nko kumva ni nko kuzimya buje gutya ngo wajyaga nanjye nagiye kuvuga nageze na hepfo nshaka kuvuga abahinda kunyica barambwira ngo bahita bamuma ngo baranyica bahita bajya kumumambirizaho ngo ubundi ngaramane n'abanjye hejuru ngeje ndavuga ni yewe ni ubupfukamunwa turabufite ni kuko mvuye kunkubi sinava kunkubi n'agapfukamunwa mfite nashimiye ati ngaka bagiye kumusubiza baramubwira ngo icara wamushenze we nanjye nisunga akagina njya ruguru nisunga ryatoroshi kugira ngo ritagoma rimurika kugira ngo ndebe bari bo ndangije menya amababiri bamuzituyinywa niyaha bamuzitura niyaha ariko mana abaraguye Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Tunganirimana ubudasiba Juhoru isenga kandu yumvire Juhana nabayo Juhufashe Ikaze ku Manuro TV tubashimire mukomeje kubana natwe dushimire wowe yakoze subscribe ku Manuro TV n'uyu munsi ukaba ukiri kumwe natwe kandi ukabuza komeza kubana natwe mu bihe bigiye bitandukanye kuko dusanzwe tubigenza tubagezaho amakuru acukumbuye kandi yizewe bituruka nuko tugera aho ikibazo cyangwa se amakuru yabereye kugira ngo turusheho gusobanukirwa neza tubaza ababibonye kugira ngo nk'abanyarwanda ho muri mukomeze gusobanukirwa ariko binyuze ku Mpanuro TV n'ishakiro ry'amakuru yizewe ndi areba se kwizera mugiye kubana uyu munsi kandi muzakomeza munabane mu bihe byose bizaza niteka ryose mu karere ka Huye mu murenge wa Mukura n'ubundi niho turi mu kagari ka Cyeru umudugudu ni akabuga n'undi mu gasantere turimo aka kanya kazwi nka kabuga ni inyuma yaho hamenyekanye inkuru y'incamugongo y'urupfu rw'umugabo wari ukiri muto ya myaka 31 shima imana Emmanuel wari ufite umugore ndetse n'abana ariko kuri ubu ngo batari bakibana ku mpamvu zitaramenyekana hari haciye igihe uyu mugabo uru rugo duhagazemo n'ubundi abaturanyi bajemo kugira ngo mufate umugongo abasigaye arwibanamo wenyine ari naho ngo habaye intandaro yuko uyu mugabo nyuma yuko umugore we basezeranye batakibana yatangiye kwishakira undi muntu bazakomezanya maze aza guhura n'umwe mu bakobwa turi buze kugarukaho byimbitse cyane umubano wihariye n'uyu mugabo bikaza gutuma bimuviramo urupfu akubiswe n'abagabo batatu ariko kuri ubu ngubu bamaze kumenyekana babiri bakaba bataye muri yombi mu gihe undi wa gatatu agishakishwa ni inkuru y'akababaro yakwiragiye ahantu hose ndetse byari bigoranye no kuyumva bitewe n'ukuntu uyu mugabo shima imana Emmanuel yarabanye n'abaturanyi be ndetse akaba ari n'umwe mu bantu bari ntangarugero dore ko gahunda zose ndetse n'ibikorwa bitandukanye yabyitabiraga ndetse bikagenda neza byarakababaro kenshi cyane ubwo twari duhari abaturage bamwe kuvuga byari byabagoye biturutse ku gahinda bari bagize mu buryo burambuye rero twaganiriye n'abantu batandukanye ariko dushaka kumenya byimbitse ibijyanye n'uyu mukobwa bivuga ko yahoze abana n'umwe muri aba bagabo witwa Mandevu ndetse bakaza kubyarana abana babiri ariko nyuma yo guhohoterwa cyane bikaza kurangira uyu mukobwa yisubiriye mu rugo bikaza no kuba intangiriro y'urukundo rwe na Shimimana Emmanuel ndetse
bikaba byari bimaze gufata indi ntera urukundo rwabo nyuma y'uko uyu mukobwa aramaze imyaka igeze kuri 3 yarasubiye mu rugo yarahunze uyu mandevu wamuhohoteraga dore ko baturanye bagenda bamuhamya ubugome bukabije. Tukihagera muri ubwo buryo tumaze kumva ibyo benshi bavuga, twashatse kumenya cyo uyu mudamu wabyaranye na mandeva abana babiri ariko batarigeze basezerana amategeko abivugaho dore ko byanabaye abyibonera ubwo yaraherekejwe n'uyu Shimimana Emmanuel bikaza kurangira yiciwe ahangaha muri kubona ku mashusho yacu nyuma y'uru rugo rw'uyu muturanyi wanabaye wa mbere mu gutabara dore ko yagize gutya akumva bamukubita ariko ntigeze ataka bitewe nuko ngo uburyo bamukubisemo butari kumwemerera gutaka. Uyu mukobwa mu gahinda kenshi yadusobanuriye izingiro ry'ikibazo cye na mandevu ndetse cyanateye kugira ngo yivugana Emmanuel warutangiye gucudika n'uyu mukobwa, maze mbasabe ngo mukurikirane byimbitse kugira ngo musobanukirwe neza uko bimeze dore uko twatangiye atwibwira mu magambo arambuye maze atubwira uko yabibonye ndetse nuko byagenze byose mu buryo burambuye. Nitwa Niyo Savaratina. Niyo Savaratina, ufite imyaka ingahe usanzwe? Mfite 22. 22. Rero hari ikibazo cyabaye hagati y'abagabo babiri, ubundi mu by'ukuri ikibazo cyabo gishingiye ko ari wowe uri kuvuga ko ari izingiro ryacyo cyatumye bagirana aho bamburana ubuzima. Ikibazo ahantu cyari giherereye, njye nari mfite umugabo. Yego. Uwo mukabo tubyaranye abana babiri. Amazina ye ni nde? Abishuti Varese. Niyo bitaga? Abishuti Varese. Ubwo noneho nza gutandukana nawe. Mwari mwarasezeranye mu mategeko? Mukareka. Twari dufitanye abana babiri, umwe niwe wuriya mukuru uri hariya, undi n'uriya wo mu mugongo. Yego. Ubwo ndangije gutandukana nawe rero nicara hano umwaka n'amezi 6. Uri hano mu rugo iwanyu? Ndi hano iwacu. Ndavuga ni rero njyewe aho kugira ngo nzabane n'umugabo nsunikana nawe, nari narahavuye yaramenye n'ijisho. Ndaryivuza ijisho rirakira. Nabano bana mbafite. Yego. Ubwo akazaza gucyura nk'umubwo ati njyewe rero nago nkeneye gusubirayo, sinkeneye inkoni zawe kuko inkoni zawe narazirambiwe. Yakubitaga buri munsi? Yankubitaga buri munsi. Bugacya ejo nagiye, bugacya ejo bundi nagarutse. Ubwo nahise niha umwanzuro, ndavuga nti mfite abana babiri ninye n'undi mugabo nzashaka undi. Ati nawe uko aje gucyura nkamubwira ati rero hano hazaga n'abagabo, ahubwo ati rero nkazana nanjye undi musaza kuko na papa. Ahubwo ati rero basaza njye sinkeneye inkoni zandevu, nanjye ndayishakira undi mugore, nanjye nzishakira undi mugabo kuko najya kumwe nta n'isezerano tugirana. Ibyo ntiyabyumva. Ndagumya mba aha ngaha ndahaba igihe kinini, uriya mwana mutonya namuhakuye akambakamba. Ndamurera arakura, mureba aho ageze ngo uriya mu mugongo afite imyaka 2 n'amezi 6. Arabura amezi 4 ngo yuzuze imyaka 3. Ubwo hari n'ibindi bibazo byigeze kuba, nabwo njya gufungwa njyewe bimuturutseho se. N'ibindi byari biturutse ku muturanyi. Ubwo ndagenda nafungiwe hariya mu matafari i Butare mu mujyi, nari metse uriya mwana. Ubwo ndagaruka nahafunzwe nk'icyumweru, byo sinanabitindaho. Ndagaruka, maze kugaruka hari hashize amezi 3. Uwo mugabo ambwira ati se uzataha, nkamubwira ati wowe genda wishakire umpe amahoro. Ariko mubwira. Ubwo mu mezi 3 mba nshyikiranye n'uwo Shimiye Imana. Yego. Ari we Shimiye nyine. Araza, yaje hano. Araza ati njyewe rero ndagukunda. Ndavuga ati none se ko mfite abana nawe ukaba warabyaye, uzemera abana banjye kubarera? Arambwira ati yewe. Ati ndabizi kuri umubyeyi nanjye nabyaye. Ati nabo nzabemera. Kugisaraje kureshya kandi nawe arasanze ko ufite umugore nyine, nanjye nicyo ngira ngo nkubwire. Nyuma yaho ndababwira nti se we ko ufite abana, ufite n'umugore w'isezerano n'igikumwe, bimeze gute?
ubwo yararangije arambwira ati njyewe ati ndamufite pe ati kandi urabizi ati ndabizi ati nubwo mbizi ariko ntago nzi uburyo namwe mwashwanye ati njyewe warabibonye ariko mu byo nabonye mu byo wabonye byo byanjye wowe njyewe sindabibona ati uzabibona turaganira ye mwaranumaho ni wabo njya kumusura arambwira ati njyewe rero sinagushaka abantu bose batabizi na bene wacu n'umuryango nzabanza mbegere mbagisha inama y'ukuntu bimeze umusore yagumye ansura nanjye nguma musura twazaduhurira naho mu kabuga akamerekeza abanzi nyine ko ari ibisanzwe nkabanzi ko wa mugabo wanjye byarangiye kuko nta n'isezerano mwari mufite kuko nta n'isezerano twari dufitanye nta n'igikumwe ubwo ngiye kumva numva arambwiye ati ni ati atabana wahakanye ko atari abanjye ndamubwira ati njyewe aho nta hantu nigeze mbivugira tuwayikundire nanjye igihe nticyagira nzakunda arangije arambwira ati kandi mbona ukunzwe ndamubwira ati nimba nkunzwe tubuse nkunzwe nkunzwe ejo bundi n'amezi angahe n'amezi atandatu arashira ubonye ko nkunzwe tegereza urebe ko nkuha abana bawe nkakubwira atakira abana bawe barananiye bagumane shimi araza amaze kuza abwira abana ati njyewe niyore ndamukunda mbese niwo babanaga aramubwira ati njye ndamukunda na nyina akaba abizi ati ese ashimiye uriya mugore ukunda urumva umukunda uzamwubakira akavuga ati njyewe nzamwubakira sinzamushakira mu nzu y'umugore w'isezerano ariko njye nzamwubakira ubwo turaguma turakundana mbese bisanzwe kigera n'igihe kigera arambwira ati wowe rero ngo tujye kwipimisha turebe uko duhagaze umugabo sinamwangiye twaragiye turipimisha twipimishije aramwira ngo baganga baratubaza ati ese muri abantu uyu munsi cyamuzana turavuga ntabwo turabyitegura turacyabyigaho ku cyumweru w'igitaha uko aza kunsura hano bano bo hirya baragendaga bakabicoma ku mugabo wanjye aturabizi ati umugore wabasurwa buri munsi ate tibo bajye bamubwira isaha zira n'igihe agendera n'igihe amuherekeza ubwo arangije turahura arambwira ati wowe udapfuye hazafashimiye none se umwana w'umunyarwanda azaba apfiriye iki uko nahura nkakuvugisha siko twahura nawe nkakuvugisha ati menye icyo we nadapfa uzapfa ndicara ndatuza ku cyumweru cyashize shimi araza kwa nyuma arambwira ati njyewe rero nzaza kugusura ku cyumweru yaraje aransura turaganira tubyigaho ndababwira ati rero kugira ngo bizakunde uzabanze utume umuryango we wanyu ubundi uze mu rugo hano ubundi nanjye numeho abasaza ubundi tubyigaho twumve ko bihura dupange kubana ndababwira ati ese tuzabana muri iriya nzu yawe yarambwiye ati hoya ubwo byararangije niwabo wa krematina mwaragiye muramubwira ngo nuze yavuye hano habiri ngo nuze ashimiye yavuye aho ibyo byararangiye mbona kovokasiyo iraje yandefu yagiye kundega ku kagari kwakoze iki
nanjye nago mbizi nabonye kofukasiyo nabwo sinari imari nari nige nari nigendeye ubwo ngeza hati yewe ati atuzi nibindi ati Desire azanye kofukasiyo muri iri joro ateje uzitabe ubwo bwarakeye nshora inyanya nageze hano saa yine mpita nkaraba ngera hari haruguru saa tanu gitifu nyimara kumukubita ijisho ndamubwira ati naje arangije arambwira ati ntago mari njyewe ngiye ku murenge ubwo ndongera ndataha nyimara gutaha njya ku nkubi naraje naje hano masiga telefone hano mpita nkomeza njya ku nkubi kuko hari umugabo nari ngiye kureba hari ahantu nshaka yenda kugurisha ubwo nibwo twahuraga na Claude umuhungu babana arambwira ati se ko shimeye yahoze gushaka yakubonye ndamubwira ati hoya arambwira ati ngwino tugende twaratambikanye ndimo nza n'ahantu shimeye ararangiza arambwira ati wowe rero buhagaze aho ngaho ngiye kumureba kuri uru rugo kuko niho yari yicaye arimo yinywera kagwa ubwo nararangije mpagarara ku muhanda aramubwira ati shima ati tiniyori washakaga singuyu ati mubwira ze hano mubwire naragiye musanga iwabo w'uwo mu mama wicaye yari afite n'inzoga mu karitiro gakenya arambwira ati rero nagushatse kuva kare nago telefoni ndakubura ndavuga ati njyewe na telefone nari ifite nigiriye ku nkubi ubwo babayimazemo n'uwo mugabo bari barimo basangiraho ku nkubi ndababwira ati tugende twarazamutse ambwira ati hoya ati ngwino mbanze nkugurira agacupa hano ndamubwira ati ariko nubwo ugiye kungurira icupa burije tederesa amazi igiye kugera ubwo yarambwira ati ndakugurira kamwe ugasangire na Claude kuko muzanye yaragiye arakaka karakatangawize ka magana atatu arambwira ati nake n'akandi ndamubwira ati hoya ati njye nditahiye ubwo yahise ahereza amafaranga Claude amaze kuyamuhereza aramubwira ati rero Claude mpereza umupira nifubike ndamugeza hano bepfa kwa Tadeyo ndahitanze nawe nsanga ibiryo bihiye aho yangejeje naho ruguru akimara kunkura mu ntoki ngo ansezereye nahise mbona abagabo baturutse hepfo njye narabamenye namenyemo babiri bari bafite imihoro itatu bafite n'inkoni ubwo bahita batunga amatoroshi bari bafite amatoroshi atatu kuko bari batatu baratubaza ubupfukamunwa ndangije ndavuga ni yewe n'ubupfukamunwa turabufite ni kuko mvuye ku nkubi sinava ku nkubi n'agapfukamunwa mfite nashimiye ati ngaka bagiye kumusubiza aramubwira ngo icara wamushenzi we nanjye nisunga akagina njya ruguru nisunga rya toroshi kugira ngo ritagoma rimurika kugira ngo ndebe bari bo ndangije menyamo babiri bamuzitura niya ariko mana abaraguye barambwiye ngo nimvuga barahita banema ndatuza ndababwira ati se mu muhoye iki aturacyavuga ati nawe wa wicaye urambye naricaye ngongere kuvuga n'ijambo na rimwe mbese ubundi watumenye ndababwira ntabwo nabamenye ngo nyamara watumenye ndavuga hoya nimukore ibyabazanye ubundi muhaguruke mugende baranshoreye inyuma banshoreye n'imihore inyuma ntiyagwiye atabaje we yaritabaye
agiye kuvuga bamuzinze indimi aguye hasi sigahirita baramerekeza ndaza ngo wibeshye uvuge ngo ndahita nkwica bari bafite n'icyuma bakugeza hano mu rugo bangejeje hano ngo bwiranye ko akingure nyuma yarakinguye nyamara kubana naye intambwe ninjiye mu nzu nabo baraguruka ndababwira atari ko nubwo munyinze mama shimiye baramwishe baramurangirije ahubwo nimutabara nasize ahirita nasize atarapfa ahubwo ikintu bamusotse bakimusotse nyuma batereye bahita bamurangiriza uko ye baba we bamukubitaga bamubwira ko bamuhoye iki nta kintu bamubwiraga baramubwiraga ngo umva ngo wambwawe ngo icara hasi shimiye ntago yahicaye yarwanye nabo bamurusha imbaraga nanjye nicaye bandi hejuru n'umuhoro ko ari ku rugo rw'abaturanyi se kuki muta ntabwo bigeze batabara umva musaka cyangwa ntimwasakuzaga ntago navugaga wavugaga imihoro ikuriho nawe bamuriho banza bari bamupfutse umunwa kuko barambwiraga ngo sinunamuke kuko nari nicaye kubambwira ngo nureba hejuru turakwica icyifuzo cyawe ni ikihe nyuma y'uko ubonye byose bibaye wowe icyifuzo cyawe ni ikihe baba we ko umuntu se yarangiye n'ubundi yapfuye ariko mana nibashaka nabo babice kuko ibyo bamukoreye ni bibi umugabo se undi yarashinzwe iki wari umugabo wabaye umugabo wawe nta kintu yarashinzwe nta na kimwe abo bandi bari bari kumwe se uwomye we yitwa nde njye nabonye ari nka Desire ni Desire nabonye na habiri bari bambaye gute bari bifuremye mu mutwe gusa njye nahunze itoroshi kugira ngo ndebe abari bo hari nk'amasaha yasanga he hari saa moya n'igice hari hakiri kare abantu se ntibari gutambuka singira ngo abari mu gitoroshi abantu batambuka oya ari hano hepfo nta muntu wari uhari hano hepfo nta muntu wari uhari kuko sitwataza wajyaga njye nagiye kuvuga nageze naha hepfo nshaka kuvuga bahinda kunyica barambwira ngo bahite bamuma ngo baranyica bahite bajya kumumambirizaho ngo ubundi ngaramane n'abanjye hejuru nyuma yo kuganira nawe kandi mu buryo burambuye amaze kudusobanurira twashatse kumenya icyo bamwe mu baturanyi babivugaho bagiye babibona maze tuganira n'umwe mu basore babonye aba bagabo bacura uyu mugambi biturutse kuko bari bamaze igihe kinini banabyigamba ariko uyu munsi ukaba bigaragara ko bari banabyiteguye ku buryo buhambaye yatangiye atubwira amazina ye Nzabirinda Vicen rero utuye muri uyu mudugudu wa Kabuga akagari ni cyeru umurenge ni mukuru akarere kahuye turahangaha rero nyuma yuko tumenye ikibazo cyabaye kuri uyu muturanyi wanyu kibazo rero giteye gute nyirizina kibazo dore ukuntu kimeze uno muhungu yari afite umukobwa yakundaga ariko uwo mukobwa yari afite abana babiri yabyaranye n'undi mugabo ariko bakaba barashwanye bamaranye igihe kirekire bashwanye umukobwa akamukunda n'umuhungu akamukunda umukobwa akamusura n'umuhungu akamusura yego ukabona ko bakundana pe kabisa rwose bakundanaga iha bihagije ariko wa mugabo wa mbere wa mugabo wa mbere bakaba barashwanye batagikorana yego none wa mugabo wa mugore akajya abona barakundana n'uyu nguyu akarakara bya hatari akarakara none bamaze kurakara yiga imigambi yo kugambanira uyu nguyu urumva uyu mugabo yitwaga n'amazina yombi ariko yitwa Shimima uwo mukobwa yitwa niyo saba irindi ntabwo ngize ariko ngo yari asanzwe afite umugore ubusanzwe nguyu yari afite umugore n'abana
batatu ariko umugore ntago bavanaga yari yaragiye yaramutaye yarasigaye wenyine ariko yakundaga uwo wundi yego bwo yamarorerwa rero ejo nko mu masaha saa 9 saa 10 z'umugoroba nafashe nafite umudamu nyine twagiye mu irango twamaze kujya mu irango twagarutse nko mu masaha 12 hafi bishyira saa moya duhura nabo bicanye yego yarinde nande aho bari bari aho bari bakoreye politike niho bari bari ubwo hari masaha 12 bishyira saa moya turamanuka njye n'umudamu wanjye kwa tuvuye mu irango kuko twageze hano dusanga barimo bakingisha kubera ko isaha zari zageze za saa moya noneho tugeze hepfo mbona Desire ariko bari bataramwica ngo nahise nkura n'uyu muvandimwe wanjye ari kumwe n'uwo mukobwa bageze aho ku muhanda ariko sinkamenye ko abicanye barimo bamugambanira ngeze hepfo abo bicanye numva baravuze n'umugore wanjye numva baravuze ngo turamwica none mbaza umudamu se uwo bantu ko bavuze ngo baramwica baricande biratuyobera ku mutima navuga ati se baricande umugore navuga ati iyo menya ko arishimiye barimo bagambanira banasubiye inyuma hagenda nkamuburana ati mvandimwe wanjye barimo barakugambanira barakwica ngo kwase tumanuka ndevu yari afite inuze umuhini umuhini w'iki afite ni inkoni y'umuhini ibyo bishya cyane agahiri ariko kabyiringiye yego Deze na afite umuhoro ubwo bahise kwase tumanuka bakimara kuvuga ati turamwica yanyobeye nako narinzi uwo bicu wari we kwase tumanuka tumaze kumanuka umugore arateka amaze guteka mu gihe hashize ibiryo ku isahani tugiye twumva wa mukobwa araje tugiye kubona tubona umukobwa bamuzanye bafashe umupanga bamukishije hano bamuzanye bagenda bamusunika hari n'injoro bari bambaye kininja aba babonaga mu maso bari bahahishe ariko jyewe ngendo yabo nkaba nayishoni aho narindi nayo nikinza ahantu bari bambonye nongeye kubona mbona umukobwa bamuzanye umupanga bamushyize umupanga hano baraza bahamagara umukecuru nyina ati kingura mukecuru umukobwa arambwira ati inzira mu kwera nyoko baba bamuritse umukobwa itoroshi nyina umukecuru itoroshi umukecuru ahita azana ibiraburira mu maso ntiyabasha kukanura ubwo mukobwa yese yinjira muzo bakimara gukinga umukobwa ati mama ati nubwo nkingura ati shimeye baramwishe urumva ubwo none birangiye cya gwa rugende bahise bavuduka urumva umukobwa ngo yarasize ahi agihiringita ubwo bahise bagaruka bahita bamusonga shimeye ubwo kugiye tuhageze dusanga baramurangije ndababwira ati umva daraba abantu ni Desire na Ndefu ubwo umukobwa yese avuga ko ari batatu dore yo kumwica bataramwica jyewe nabo ngabo nabonye babiri Adesire na Ndevu ubwo nibo bantu nabashije kubona ariko Ndevu we akaba yarambaze iminsi akaba iyo gahunda yo kwica akaba yarayimaranye iminsi ariko tutazi gahunda tutazi uwazicuwa ariwe byageze biba bigoranye cyane kumva umuntu apanze gahunda yo kwica umuntu bikaza kugira nta mwambura ubuzima impamvu nyamukuru apanga kumwica barafite n'iki kibazo kumwica umwica byaturu uwo mugabo kugira ngo yice yitu wa wundi umugore umugabo yaguze igitenge yego arakizarira umugore aramubwira ati nta gitenge ntago ari mituweli umugabo arongera gisubizayo akidodeshamo imyenda y'abana nawe aridodera noneho akajya atembera akabona ari kumwe n'uwo mukobwa baganira kuko yari mu mutipe nange yari ifiti yanjye twatemberanaga yakundaga buri umwe wese nta muntu yasubizaga inyuma nyamugabo rero akarakara yakarakara agashaka no kurwana niho yahise akuriraho umutima wo kuba yakwica mugenzi we urumva no kuba yagwarangije aragurira n'undi mugenzi we ariwo bita Desire bafatanya kumwica gye wa gatatu nago muzu wa gatatu zwi n'uwo mugore bicanye ubwo mugore bakimara gufata shimiye umugore ngo bahise bafata inuze bahise bafata icyuma bakimutunga hano bafata n'umuhoro bamutunga hano bamwicarika hariya bamaze kumwicarika hariya arangije afata barangije kumugaramika bahita bafata wa mugore bamugeza ku muryango iwabo baramubwira ngo yuvuga unako aguta tukwica bahise bavuduka ariko ukuntu bari bambaye nk'uko abyarama byari biteye ubwoba nose abo ni bantu kinyine kugira ngo bagire abantu z'umugambi wo kwica umuntu barinde bagira n'igihe cyo kusuhuza ubwo Desire yari n'umuyobozi
yari umuyobozi wa ushinzwe umutekano ariko yari umugome yakubitaga abantu nimba umuntu akerere ku irondo arahondagura wari we wese yakubitaga nta umuvuga rumwe kuko yari umugome mubi nta mubano yagiraga mu bantu ibaze kujya ngo umuyobozi agambanire umuntu ntacyo bahuri nta sambu bagabana nta mugore shimye ko uwo ngo yarwaniraga umugore we reba nk'uwo ngo nta mugore yarwaniraga umugore yari afite abana afite n'ibintu kimbabaza nuko yarenze amategeko akaza kurwanira umugore utaruwe akahita kuraho kumwica kandi ari n'umuyobozi yitwa ngo ni umuyobozi nase mu byukuri ko uyu mugabo witabye Imana asambanaga n'uwo mugore bamuhoye n'umuntu witabye Imana umugabo witabye Imana yajyaga asambana n'umugore bamuhoye yajyaga byo kuvuga ngo byo kumuca inyuma gutyo muri ubwo buryo niyo yitabye Imana ntabwo wahita ukura ngo umuca inyuma urabanza ukihangana yenda ukarwaza yenda ukarwaza bikakunanira warwaje iyo bikunaniye kwifata ureba ukundi ubigenza ariko ntabwo wafata wahita ufata umugabo nimba umufasha wawe cyangwa umutware wawe yitabye Imana nimba gusigiye abana batatu cyangwa bane cyangwa batanu yenda gusigiye yenda n'umutungo wawe urifata ugafata aba bana bawe kuko niwe murage wawe aba gusigiye nirwo Rwanda rwaba gusigiye kuko n'aba bandi baravuga ati nubwo apfuye yari umugabo apfuye asize umuryango kuko wa muryango wiwe asize n'uzazungura hahandi nta wundi mwana wo hirya cyangwa yashaka undi mugore wo hirya cyangwa yashaka undi nta wundi mwana wo hirya waza kuzungura hahandi wabyaye icyifuzo cyanyu ni cyenge abaturage icyifuzo cyanjye abo bicanye rero nuko bafashwe bose bafashwe babiri uwa gatatu nawe nagaramenyekana uwa gatatu mugomba kumubaza abo bicanye babari kumwe icyifuzo cyanjye abo bicanye banyikiye umuvandimwe wanjye yari umuvandimwe wanjye twahuraga mu nzira tukaganira tugasangira agacupa icyifuzo cyanjye nuko mwabafunga burundu butazavamo ariko kuko bakoze amahano mabi kugira ngo bice inama y'Imana inama y'u Rwanda n'imbwa y'u Rwanda yakuraga urumva nk'ubu ngenda kumwe kuva mu gitondo umugore yatetse ndagera mu rugo nagera mu rugo nareba mu byo nkumva kitsineke namwe nahita kuko hari ijambo yambwiye turi gusangira kandi arambwiye ati nzabe ninapfa nzakwitura tikorishuti nziyane twarishuti pe ambwira ijambo arambwira ati wowe mu bantu nkunda nawe ndakuba yego niyo mpamvu rero niyo ngeze mu rugo ubu ngubu ndumva ntanajyana mu rugo kubera iki kubera we ikiniga ku cyumweru yari yaje kusura yaje kudusura pe turishimana turaganira bihagije pe namwisanzuragaho nk'umuvandimwe wanjye ariko banyakubaha abayobozi ni ukuvuga ngo umuntu yakoze icyaha uragihanirwa paka cyo nifuza abo abicanyi bagende mubabwire bababwire undi wa gatatu na wafatwe kandi nubwo ataramenyekana ari muri ibi bice umukobwa se yafunzwe we ntagaravugwa ariko nubwo ataramenyekana ari muri ibi bice nawe yafashwe yafashwe nawe yahita abazwa ibyo yakoze nkuko nawe yamo babibazwa ariko noneho kugira ngo bamumenyekane babumenye abo bariya bagenzi be ni bo bakakwiriwe kumuvuga bakaba bakuzura umubare bagahanirwa hamwe ariko jyewe nabacira urwa pirato bakagumamo paka bapfuye nabo nk'uko umunyarwanda nawe agiye kuribwa n'urumonyo apfuye atabiteganyaga bamwishurwa nabi bamwisha urupfu rwa nabi hamwe jyewe ubwanjye nanjye iyo ngira ubushobozi mwongere ubushobozi nanjye umwe muri bo nanjye nari kumuhwanya nitwa Ntwari Joseph yese nagira ngo turebe hano hari ikibazo cyabaye cy'umuvandimwe wanyahangaha witabye Imana agiriwe nabi n'ibivugwa ko yari umuyobozi ibyo bintu ndabivugaho iki ku ruhande rwawe nk'umuturage wahantu umuturage umuntu wabikoze kuvuga ngo ubwo ni kami ka muntu n'umutima we urari yabiteguye yego ndetse afatanyije n'uwo babashije kumugira n'abakarinda ubwo barinda ubwo bamwica ariko nta wundi muntu wagenda kubera ko bavuga ko ari abantu batatu bamwishe wa gatatu ntaramenyekana ariko abo babiri bigaragare ko bari babiteguye igihe kinini ntabwo wategura kwica umuntu ijoro rimwe cyangwa ngo ubirote yego
Ese urabona yari umuyobozi uwo mugabo ubundi yari umuyobozi gute kandi umva ko yagambirira ngo aragambire n'igihe kinini cyane kuba yamugirira nabi akagira nubwo bakize mu bikorwa. No kuvuga ngo nubwo ari umuyobozi arashinzwe umutekano. Siwe wenyine kuko numvaga kugenageraga mu karitsiye sanga abantu bavuga ati arabahotera bamwe bakubita ariko kubakubita kwenda babaga batushite no ku masaha yo gutaha ariko byarengere none kugeraho yica umuntu. Icyifuzo cyanyu ni kihe mu rwego rwo gukwenda uburyo runaka abaturage bashyiraho abayobozi barangiza akaba bagira uruhare mu kubahohotera? Bona kuvuga ngo icyifuzo cy'abaturage bo baba bifuza gutora umuntu bagirira akamaro ariko uwo ngubu uburyo yashyizweho ntabwo yatowe ahubwo yabaye nk'uwimikwa kuko wari uhari yari yimukiye mu mudugudu wundi yari yimutse aravuye mu mudugudu yari atuyemo bamushyiraho bamwifashishije ntabwo bamushyize ari abaturage bose bamushyizeho. None ubundi umwuka uri mu baturage ni uwuhe? Ese yaba aryo kesi ya mbere ibaye ahangaha imeze gutya y'umuntu ugirirwa nabi na mugenzi akagira ubwo ashiramo umwuka? Bo hari uwigeze kubikora yabigambira ashaka kuba yakwambura umuntu amafaranga iyo kesi yarabaye. Hari n'undi wigeze kuba afite ikibazo cyo mu mutwe nawe iyo kesi yarabaye ariko iyo yoyo ije ba ari akarorero kuko umuntu yishara umwana muto yamuhemukiye cyane yari afite 31. Imyaka 31 yari yubatse yari afite umugore n'abana yari yubatse yarasezeranye yari afite umugore n'abana batatu. Umugore wese yagiye ko ngo yabuze? Umugore we yari ari kwitabara ariko ajyanywe na bene wabo umupadiri ubwo yenda sinzi ibyo niba agiye kumuganiriza cyane niba amugarura hano ntawe ubizi twese duhagaze hano nyine nk'umuryango kuko yari na petit frere wanjye duhagaze hano twese tuyobewe ahantu agiye kuko twumvise ngo agiye mu modoka ariko nawe uzi uko agiye. Asati sana. Umuyobozi w'uyu mudugudu wa Kabuga nawe yagize icyo abivugaho mu buryo burambuye biturutse uko yarazi aba bagabo bombi ndetse n'imibanire yabo. Nitwa Kayunga Kariste. Kayunga Kariste, ni uburyo runaka turi ahangaha ku kibazo uyu mugabo wahohotewe akagira yitaba Imana amazina yitwa gande? Yitwa Nshimiyimana Emmanuel. Yari muntu ki ubusanzwe muri uyu mudugudu wanyu? Yari umuntu w'inyangamugayo witwara neza. Nta kibazo yagiranaga n'abaturage. Yari umuntu mwiza. Ni umugabo ubyaye gatatu. Icyo kibazo cyaje kumenyekana ko yitabye Imana byaje ryari? Mwabimenye gute mu buhe buryo? Nabimenye mu masaha yo mbiri n'igice bishyira saa tatu za mu gitondo za nijoro. Ko ariho yishwe n'abantu. Yego. Abantu baba bamenyekanye? Abo bantu bamenyekanye banafashwe. Ahanini impamvu yatumye se bamuhohotera akagera kumwambura ubuzima ni iyihe? Hari umugabo umwe uzi ku izina rya Mandevu yari yarashakanye n'umugore ariko ntibari bakibana. Yego. Noneho uwo mugabo wapfuye wishwe bakavuga ko yasambanaga n'uwo mugore. Yego. Ubwo ngo bagiye ari abantu batatu. Babiri baje kumenyekana, umwe ntaramenyekana na n'ubu. Ubwo abo bafashwe baraza kuvuga uwo wundi. Bivuga ko ngo yahohotewe akagira aho yitaba Imana biturutse ku kibazo cy'uko ngo yari ari guca inyuma uwo mugabo wamvuga kumwisha, nibyo koko? Nta cyizere cy'uko twavuga ko yamuciye inyuma kuko umugore nyiruguherekezwa yavuze ko yaramuherekeje. Yego. Yavuze ko yaramuherekeje bakageza aho bamwicaza hasi aho hantu biciye uwo mugabo. Yego. Nyuma umugabo bakaza kumwica bagaherekeza uwo mugore bakamugeza imuhira. Yego. Kuki amakuru ataza atangwa ako kanya we ubwe bwite uwo muntu urumva nta ruhare yaba yabigizemo uwo mudamu? Uwo mudamu uko twabajije nyuma twagiye nanjye nagiye mu bagiye kumukura imuhira. Yego. Araza avuze induru avuga ati Nshimiye yarishwe
ariko abamwishe ndabazi turamaze ngo abamwishe nibandi yego ati mande bafite mu ruhare ati na Desire yego ati nundi ntabashije kumenya nuko umuntu umugore atubwiye ibi bintu birasanzwe hano se cyangwa ni ubwa mbere ikibazo n'ikindi cyo cyese ni ubwa mbere baye mu mudugudu wa Kabuga muri kubwira iki abaturage biturutse kuri kino kibazo bihuye nuko yenda irihoterwa ryaje ritari rimenyerewe hano n'ikintu muri kubwira abaturage ubugubu icyo dukangurira abaturage ni ukugira urukundo bagatangira amakuru ku gihe nka uko ayo makimbira n'abatazwe niho baharwana cyangwa n'abantu baharwaniye mu gitondo ibwo niho baharwaniraga abayisiri bari bamuryamitse he hano yari yibitse inda he hano amaraso na make yavu amenyo ye menye yari akubise umunwa hano menye ari ngo bayakuye eh nana bamukubitiye nose gutya kubitira umuntu yegereye urugo gutya nte ni ikibazo abantu hano ni babyo abantu bari ni ikibazo ibitaka mu kanwa Nibyo yaramukize mu kanwa kubayo yita kubashyira mu kanwa y'abinjira mu naturanye no bimenye kuba bari umuntu abigambiriye gurumba bari bibe harimo kura hano murimo kura ni ibintu bageze mu mukino hari no mu mvura abigize mu mukino imvura arimiragwa Nese samaya n'igice aba ntabwo babagira ntabwo bakije neza kubera ya ngoma ya corona samaya n'ibavuye mu nzira bavuye mu nzira bavuye mu nzira batashye kuvuga ngo ibi byabaye nta muntu uki mu nzira kuko samaya bagufasha bita kujya gufunga ni hano biciye umuntu ni hano kuri uru rugondo bari barimo hariya ntabwo urumva ukwisha bihishe hariya ni bari bishemo hano ubwo birumvikana ko aho babihishe babishe kwa amasini kuri yingi so byumva usuwa mugabo Desire hano umugome mubi ubu ngewe tuvugana ngiye mbana napfuye mbere y'uwo muhungu barabishe wishwe n'iki yaramwishe n'igihe yahereye agushaka iki ni ibintu birebire nyine gusa bamugize umuyobozi agira ngo afashe igihugu cyose none bamuhaye kuyobora abashinzwe abanyerondo b'umwuga bagira ngo bamuhaye bataye kaja fata umuntu akamukubita nk'uwica itungo amuhora iki karengane we wajya ngo amaraso yiwe kwica ni nko kubipa kumkwica we ni nk'ibintu byo we ntago wambwira no gukererwa kwica byo ni nko kumva ni nko kuzimya buje gutya ngo njubumva gutya tuvugana igeze ku nsangano gutya muri saro kandi mandare bafimwe ndimo nasakuriza abantu kandi ndi ku muhanda aho ndi ku muhanda nta n'inzozi ndimo nasakuriza ziraho hafi anciraho urujya nyinjanamo n'abahungu be bose barankubise natawe n'umuvandimwe nkodesha ahinze aravuga ati umwana mamushaka hiki aravuga ati arimo arasakuza abantu kandi turi mu kazi kino se ko nawe yabangamiye timba arimo asakuza ati ko nta byumvise ngiye nyirurugo uke turi mu kazi ntabwo bikureba narakubise iryo joro abaturage nibo babikubwira ariko ubu ngubu basaga ingoma Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.